Kose noneho uyu munsi noneho barangopara noneho ko nigenze ubundi uriya mukobwa ubundi abajya hehe akose ako mfite ibiceri 400 mu mufuka kagende nikopesha gaho ziba nabyumvise harimo akarindazi kandi uriya mukobwa ndabona yakaneraho granulida kandi ko ndi kumva irimo isukari nyinshi cyane kandi sinago uzi ko isukari itera imbaraga kandi igihe ndumva bihumura nka bya bisupadipu ubundi uriya mukobwa ubundi abajya hehe mu nzu mfitemo katurade njya mwareka nze muvangira aragira ngo ni urikiwerewe kandi igihe ndumva bihumura nka bya bisupadipu oyeyeyeyi nayo ukuyeze tete rwose jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe Rwanda ni heza nzakunda numva wazanshakira umugabo wo mu Rwanda. Rwanda yawe. Ushaka umugabo? Ndamukunda. Ndamugo. Ndayambaye. Umukobwa ni umunyarwanda. Oya nanga ari umunyarwanda. Ni umukongomani. Umukongomani? Gusa nyine umututse nawe. Umaze kubyimba? Hanyuma. Kandi kuva natwita, sinzi ikibazo mfite. Mba numva nshaka guhora ndeba amafaranga imbere yawe.